David, amasezerano ararangiye mu byukuri waryumyeho mu byukuri nangaye bagiye tubwiza ukuri bagiye ariko ndacyari nago nago nifuza gutangaza amafaranga nago nifuza gutangaza amafaranga nasinyiye ariko uko nabibabwiye n'amafaranga n'amafaranga meza wasinyiye ntago turi butinde ku masezerano maze gusinya ahubwo icyo nshaka kwibaza cyase icyo ndi kwibaza kakanya ni iki bigiye gufasha Davis D mu muziki nibiye bikorwa warumaze n'iminsi usa na uri kubigendamo gakeya ayanga yubonye cyangwa se aya masezerano usinye n'icyo giye kugufasha mu bijyanye n'umuziki ikintu bigiye kumfasha mu bijyanye n'umuziki harimo ibindi arimo bikorwa biri buze kwisubiraho nk'uko mwabonye porodagiti zanjye amavideo yanjye indirimbo zanjye zabashije kwambuka imipaka zigera hirya no hino zibasha kurenga imbibi zibasha kugera mu bihugu byose bitandukanye bya East Africa then yahagera gusa mba munini muri ibyo bice byose ngo umuhanzi ubasha gukora igitaramo cye wenyine akagira abantu benshi bangana kuyabaga so ni ukuvuga iyo standard aka kanya ndayifite ubwo contract aka kanya ngiranye na Kiki iraza kumfasha kongera imbaraga muri bya bikorwa byanjye ngo ninyongera biriyongera bigera ku gihe uvuze indirimbo hari Bermuda ubushize ntabwo wayivuzeho bihagije yagize ikihe kibazo yavuyeho igarukaho ubundi ikibazo nyamukuru nubwo watubwiye ngo bayikuyeho byagenze gute byagenze bite bitubwire ubanza ari ubwa mbere uvugiye mu ruhame Bermuda ikibazo cya mbere cyabayeho communication no wabashe kurya indirimbo zifite ibice byinshi abari umwo washyizemo gitari ya baze ari washyizemo gitari ya sorigeri yagiyemo so wari rero wari ufite ikibazo n'uwashyizemo saxophone reka mbisobanurire hano nanone abantu babyumve neza iriya saxophone irimo ntabwo yateruwe mu ndirimbo y'ahanzi ntabwo yigeze ntabwo ari saxophone bakwiye bateruye mu yindi ndirimbo ni saxophone yacuranzwe live muri studio and then haza kuba miscommunication na producer element ndetse n'uwashyizemo saxophone wenda akeka ko atishyuwe ariko nyuma yaho yarishyuwe bigenda neza yishyuwe angahe yishyuwe ibihumbi 800 800 urakoze cyane hanyuma warukomeje n'ubundi no ku gitaramo amakuru ahari avuga ko uri gutegura igitaramo kabombo kitubwirewe igitaramo ni kugitegura kandi kinini nk'uko nabibabwire yewe nifuje gukora konseri kubona izina Davis ntabwo ari izina ritoya hano mu Rwanda ntabwo ari izina umuntu yumvishije nkaho ari rishyashya ahubwo ni izina baziho achievement nyinshi kandi zibaye igihe kinini rero niyo mpamvu navuze ngo na konseri izangane n'iyo achievement izangane n'ayo mateka nakoze kugira ngo igendane kuri standard rero iyo konseri umunsi wo kuyanonsinga nabwo tuzaba turi kumwe nk'abantu mwafashije kugira ngo mbashe kumugeraho mbashe kuba best muri ino game nk'uko abafana banjye babizi nk'uko babivuga nk'uko bigaragara tuzaba turi kumwe undi munsi nabwo nzajya kwa nonsinga itariki ndetse n'umwaka n'ukwezi konseri yanjye izabera okay cyanjye cya nyuma mbere yuko umuvandimwe muha umwanya reka mbe nihariye n'aka gatoya last days nakubonanye na Kigali Boss Babes muri BK Arena murimo guciringa imikoranire yanyu imeze gute cyangwa harimo umwe wigondeye oya wavuyemo ntiyari ahari imikoranire imeze ite abandi rero ni inshuti zanjye hariya cyane cyane ni inshuti yanjye for long time ago ni inshuti yanjye igihe kinini imyaka Christella nawe ni inshuti yanjye igihe kinini cyane urabizi twanakoranye indirimbo yabaye mu mixe nanjye mu ndirimbo imwe yari umumodo yitwa sexy rero n'abantu b'inshuti zawe niwe wari wabatumiye nibo bari bagutumiye
njyari wabatumye. Eh, kuki ari bohisemo? So ni inshuti zanjye nyine nuko nabikubwiye ande Kigali Babes. Kigali Boss Ladies. Kigali Boss Babes. N'umwami w'abana. N'umwami w'abana. Ibyo bintu bifite mapi. Eh. Urakoze. N'umwami w'abana ngomba kuba ndi kumwe n'abana bari kumwe. Bari hot. Eh, yeah.